iserukiramuco rero twatangiranye naryo byari byiza cyane. Tumaze iminsi hano muri Maroc tujya mu mafestival atandukanye hirya no hino, aho arimo kubera tureba amafilimi atandukanye ndetse n'ibiganiro. Tumaze tukajya mu biganiro tugatanga ibibazo, abakoze filimi bagasubiza, ni byinshi twanabyigiyemo byinshi. Uyu munsi ho rero wari umunsi wihariye w'igihugu batoranyije nk'aho ari cyo igihugu cy'imena mbese muri festival ubwo nabyita. Ubwo rero ni u Rwanda rwacu rwa Gasabo. Ufatiri yabaye nziza, yatanguye neza, twataryamye na Scholastica umwanditsi w'ibitabo, tubwira amateka ye, ibitabo bye yanditse, n'umunyarwandakazi. Tumaze no kumenya ko mu by'ukuri afite impano yo kwandika kandi afite inkuru nyinshi zishobora kuba n'igihugu cyacu cyatezwe imbere n'ubwanditsi bwe akora. Hanyuma rero haje kubamo n'imbyino za Jules Sentore, abantu babyinnye nabyinnye, abanyarwanda twari kumwe turabyina ndetse n'abandi bose basigaye, abanyamaroke n'abandi barabu ari abazungu bose babyinnye. Urebye byari byiza pe. Scholastica yavugaga mu kirimi cy'Igifaransa, so abenshi ni narwo rurimi bari barimo kumva. Akaba anabiherewemo ibihembo, ahawe ibihembo bibiri ashoboye gutsindira kubungusi kandi byose byatanzwe na guverineri w'intara ya Rukomoka, akaba ariyo yamuhaye ibyo bihembo. Abantu babyakiriye neza bumvaga ko kuko abenshi barimo ni n'abanditsi nkawe, so bumvaga rero uburyo arimo kuvuga ku bijyanye n'ibitabo yanditse, ugasanga ari ibintu nabo bibakoraho bafataho bifata mu buzima busanzwe birimo iwabo, nk'uko yabyanditse mu bitabo. Benshi baje gusanga basanga ahubwo yari arimo no kwandika n'amateka y'ibindi bihugu batazi ko u Rwanda rufitanye amateka amwe n'amwe n'ibindi bihugu by'abantu.